waba wuzi ijambo rikomeye cyane muri Bibiliya, ariko iyo turitekerejeho ritururira rirarura. Waba uzi iryo jambo ni urukundo, kandi mu gihe tudatekereza ku rukundo ni ukuvuga ko tudatekereza Imana. Tubirebe mu gitabo cyayo kuko ibivuga neza. Iyo usomye muri Yohana wa mbere ibice bya 4 ku murongo wa 8, baravuga ngo umuntu wese udakunda ni ukuvuga ko atazi Imana, kubera ko Imana ari urukundo. Gukunda ahangaha baba bavuga, iyo ushatse kumenya ni urukundo gutakunda nde, icyo gihe utusubira kuri Matayo 25 yo navuze ubushize. Nabyutse mu gitondo mbwira madamu wanjye inkuru y'urukundo, nkunda kumusangiza akahise kacu n'ukuntu Imana yagiye yigaragaza. Nimba mutari mubizi, ngewe narafunzwe inshuro 3. Narafunzwe inshuro 3 i Burundi, muri Kongo no mu Rwanda. Aho hose nabonye icyo urukundo bisobanura. Nashaka babwire yuko ko Imana ari urukundo. Mu gihe tudatanga urukundo no kuvuga ko tudakunda Imana, kuko gutanga urukundo no gutanga icyo Imana idusaba. Urukundo rurarura. Nzababwira kubigendana n'urugo nyuma. Rurarura kubera iki rutururira? Kubera iki tutarukoresha? Kubera ubwoba bwo kubaho, kubera ubwoba bwo kudatakaza, kubera ubwoba bwo bwiyemezi ngo tutabura reputation yacu, nibyo ngibyo. No kuba kwigwizaho ibintu. Ndabasaba yuko uyu mwaka ugiye gutangira, reka tuhaguruke twese muri gahunda dufite. Nk'ako akunda umuntu apanga gahunda yavuga ngo ndashaka kuzakora iki ngiki, kuzakora iki ngiki, kuzakora iki ngiki. Reka mu byo tuzakora habeho n'urukundo rwo gukorera umwami wacu Yesu Kristo. Kandi kumukorera si ibyo ukora mu rusengero gusa. Nanjye ndajya gusenga, ndaguterana cyane, ariko si byo byonyine. Abantu benshi baranyandike kuri video nashize ari. Ino video yarebwe n'abantu 10,600 kugeza ubu ngubu, nizo statistique ndimo kubona. Ikibazo rero si uwo mubare kuri njyewe, ahubwo ikibazo nicyo dukuramo kigendana n'urukundo umwami wacu Yesu Kristo adusaba. Panga rero kubyo uzakora, ushyiremo no y'urukundo. Ababyeyi mufite abana, fata umwanya umwe rimwe mu kwezi, rimwe mu mezi 3, twara n'abana bawe n'umudamu wawe, mugende musure umwana w'imfubyi runaka, umupfakazi runaka, cyangwa bari mu bitaro. Mubasure nimugerayo, mubabwire muti twaje kugusura kubera ko tubisabwa n'umwami wacu Yesu Kristo, kandi ku neza yacu y'ubugingo bwacu. Nawe uzabikorere uwundi umuntu. Aho niho tuzahembwa byinshi. Umuntu umwe rero mu bantu basomye yarambwiye ngo Costa, ngo ibingibi uvuze ngo abavuga butumwa ngo bazakwereka. Kubera iki yavuga kuri? No kuvuga ko tubafata nk'ibigirwamana. Si bashwana buri gihe hagati yabo, bashwana kubera iki? Kubera ko nta rukundo baba bafitanye. Ugira ngo bashwana kubera inyigisho. Iyo nkurikije abavuga butumwa hari umwe twavuze mu bashwanya hagati yabo. Nanizi ko bashwana ngo kubera ko wenda uvuge ngo mu bintu urimo kwigisha ntabwo urimo kwigisha ibintu bigendana n'ibyo umwami wacu Yesu Kristo adusaba. Oya, bashwana kubera amafaranga. Nta rukundo rurimo. Ibyo ngibyo nibe bita mu Cyongereza ephemeral love. Biriya bicaho nk'akambi, nk'umurabyo. Nuko rero ndabasaba
cyane cyane abavuga butumwa, mwisubireho n'ukuntu nkunda kubivuga cyane. Ubu apotre bwawe, ubu bishop bwawe, ubu n'ayandi amatitire wiha yose ntacyo amaze ku muntu ukeneye, unyotewe kumenya icyo Imana imushakaho. Umwe yarambwiye ngo mu cya 10 ngo tugitange, tutagitanga ngo umuriro w'Imana ngo uzaguka. Kwaguka bisobanura iki? Kubaka ikizu kinini iki cyo gusengeramo, cyangwa kwaguka no kugira abantu benshi oya, aho wagira imitima mikeya wabasha kwegeza imbere y'Imana wiyigisha urukundo. Nongere mbabwire ikintu kimwe gituma abavuga butumwa birinda kutubwira gukunda abatishoboye, gukunda abari mu mavuriro, gukunda abari mu mazu y'imbohe, gukunda imfubyi, gukunda abapfakazi bameze nabi, gukunda abantu bari mu kaga. Ikintu kibabuza kubikora nuko batinya gutakaza ubutunzi n'icyubahiro, kandi icyubahiro kigomba kugenda kuba icyubahiro cy'Imana. Nuko kigomba kumera nibyo Imana idusaba. Nongere kubararika muri uyu mwaka uza, mu byo mupanga mwese, mupange kwibuka imfubyi n'abapfakazi nabo bose navuze. Ababyeyi musure imfubyi n'abapfakazi, kuko nabo bari bafite ababyeyi. Musure abari mu mavuriro, kuko nabo bari bafite umubiri muzima. Nubwo buryo bwiza bwo gukorera Imana. Mwibuka igihe mubasura, mugire n'icyumba sangiza ku ijambo ry'Imana, musangize n'abandi iri jambo. Nawe imfubyi uri aho ngaho umaze gutera imbere, ibuka ko n'abandi bagifite urugendo. Uwo mupfakazi uri aho ngaho umaze gutera imbere, ibuka n'uwundi mupfakazi uri aho ngaho udafite uko ashoboye. Icyo nkunda kuvuga ni ibi bintu byose ibingibi twebwe cyane bo muri Afurika yo hagati n'uburasirazuba dufite ikibazo, kuko abo bantu, izo kategori zose, izo ngano zose z'abantu turabafite, tubacaho buri munsi, tubana nabo buri munsi, ariko tukabyirengagiza. Niyo mpamvu mbasabye ko mufata umwanya wo gutekereza. Kurimba kwawe ntabwo kuzagugeza mu ijuru, oya. Kurimba kwawe ni ukwishimisha. Kwishimisha rero ni ibintu by'igihe gitoya. Ni bibi oya, ni byiza, ariko wibuke n'abandi bababaye. Murakoze cyane. Muzagira umwaka mushya muhire.